Dance boy, Ganza Pro, Abakaraza. Wararwiyobore umugore wararufashe, uyisohoramo ari nanjye wayubatse mbigenze ne. Nkuriki, mungiri nami namanu gutuza tu. Mungiri nami namanu gutuza tu. Kirango ndavuze nitaburu chiko we. Nakubita amapingu ngayambara gereza tinikaribu mbigenze ne. Nkuriki, mungiri nami namanu gutuza tu. Mungiri nami namanu gutuza tu. Wararwiyobore umugore wararufashe, uyisohoramo ari nanjye wayubatse mbigenze ne. Nkuriki, mungiri nami namanu gutuza tu. Mungiri nami namanu gutuza tu. Ayo, ese ko cy'urwara nka televiziyo uwari umutwaro bahindutse umufasha. Ibi ni by'Imana yaremye se, iyi si yacira tuganisha he? Njye by'irugo ubu ngubu birananiye, negure mbe siri bateri se. Mungiri wararwiyoboreye umugore wararufashe, uyisohoramo ari nanjye wayubatse mbigenze ne. Nkuriki, mungiri nami namanu gutuza tu. Mungiri nami namanu gutuza tu. Turatereta tukabona nta kibazo, mariage ati iyo niyo yo. Ameza atatu sherishushi karangira, wajya gushaka akazi ugataye igicugu. Ati mbere yo kwinjira ukambwira aho uvuye, nawe ukajyaho rero ukisobanura ari nawe wari ugiye guhahira. Masheri masuiti waretse kungoro ashaka iki wa mugore we. Wararwiyoboreye umugore wararufashe, uyisohoramo ari nanjye wayubatse mbigenze ne. Nkuriki, mungiri nami namanu gutuza tu. Mungiri nami namanu gutuza tu. Kuri konti yange ni wiyobora, umushahara mpembe rwose ndamuverise, ukagira ngo niyo wampaye akazi. Azi ko hari tariki nkaho ari igihe ko nakwegure byose. Urashaka iki wa mugore we? Ndashaka ko baby twuzuzanye, ukanyumvira ukanyubaha. Wararwiyoboreye umugore wararufashe, uyisohoramo ari nanjye wayubatse mbigenze ne. Nkuriki, mungiri nami namanu gutuza tu. Mungiri nami namanu gutuza tu. Wararwiyoboreye umugore wararufashe, uyisohoramo ari nanjye wayubatse mbigenze ne.